Dero deka ngore mono. Yes we. Yewe we. Yesu mwami we. Mbega ikintu byaye we. Niko, uje uryamana n'inzoka. Yesu we. Yesu we. Sibu kwa muganga ndagera none manange ko nigenje. Ayu kanjye kwa muganga. Ngwanguruka biranze. Ubusinde bigenze. Soga kunumba ufite amakare iterera kuri kanga. Kwibiragira. No. injira. Bimeze bite ngwino icara hano mbwira ikibazo cyawe. Muganga wanuri ko uhumura ibyo nta kibazo abagore batwite benshi bagira umushiha nta kibazo. Bimeze gute?
mbasa bimeze ute nabo ubona Yewe we Muganga we muganga we muganga we Yewe uramikikintu giravuga Oya humura twita nari impara Humura urumva babaye cyane Wa shukanye kire cyo kambira hajya mu bindi bitabo. Bumva kubera uhumura kubera ubabaye cyane. Reka mbanze nkutere arubendazore urukumva ubaje gutuza. Arubendazore sinzizi wantera ibiki ngo inkumura mu cyiki. Humura rwose sibyo. Humura nyine ubikora wari wishimye. Ubikora wari wishimye. Ngo ufite amagambo ufite buti shema Yewe mama wambyaye tuza mubikora mutudahari mukaza kuko Ikibazo ufite amagambo gusumba waje ukarumva Humura. Ibyo nibyo ushaka kuntera muganga. Humura ngo utere urushinge kwe. Kwitsi. Ntutwite? Oya. Harya ni munda. Ese nuruwaye? Nese waretse nkagira nka nkakuvura. Uvura iki se? Buraba utaramenya ngo umwana wanjye ameze ute mushaka kuvura. Harya ni umwana. Yee, buretse. Ngonza hano kubyara. Sinasanze umuganga winjije nk'uyu pe. Usanze ninjije. Turamenye umwana wanjye ameze ute ushaka kunyica gusa kankunyuze muri ekogarafi sibyo nyumvira wa muganga nukuri kankunyuze muri ekogarafi ngeze igihe cyo kubyara nta nubwo nderera ubujiji n'ubundi ukongera no kwa muganga nasanze umuganga mwiza w'igikara muremure ufite Erega abagore mugira umushihi iyo mutwite ngwino ngo basi mbanze nkugireho ariko uri kubabara cyane reka noneho sibyo reka nkwereke kugira ngo udakomeza kubabara cyane none se ikibazo cyawe rero ufite banze upime amenye ngo mfite ikihe kibazo kugupima Oya, reka mbanze ndebe hari igihe waba ufite amaraso makeya sibyo muganga bibihuha we sibyo amaraso makeya rero ariko se waretse nkakuvura none se ntabwo ngiye ndi kukuvura noneho sibyo reka mbanze ngupime ndebe uko uhagaze ku byerekeranye n'amaraso sibyo hanyuma muganga ariko se muganga buretse ngo upime muganga se kamubaza ikibazo kimwe uri gupima iki Narindi gupima nyine umuvuduko w'amaraso kugira ngo umenye uko umwana ahagaze. Ni ijosi se? Harya. Umva ukuntu bigenda. Mperuka hano numva. Naraje amasanga umuganga muremure. W'igikara. Harampima ashyiraho n'ukuboko harapima. Ku kaboko yego. Ku kaboko. Ariko ufite ubujiji bwe. Oya, ntabwo ari ubwo. Urumva nyine abagore batwite. Bariyenze. Sibyo? Oya nta bari kuzaniye kuri moto ariko rero buriya tuze kubahana ndi umuganga sibyo ndi igihuha se kubwo uri kuntuka sikuri gutuka umuganga ugiye kukuvura ucomekamo kanamwe muba mubikora mwumva mugize mujye mureka tubavure n'ubundi mubikora mutaduhaye ha nyine buri
gupima ibiki? Nyine. Ushaka gupima iki basi? Reka ngupime, sibyo? We. Yaragize yarakuteye ntuza se humura amaraso rero ndi kubona maraso arashyushye cyane wagira ngo umwitanura rye intuza oya oya muganga we rero buretse gatoya oya ntabwo wabura kubabara mubikora mwishimye nsanze rero amaraso ni akazuyazi wagira ngo watwitiye mu kabari noneho rero uri kumva reka ndebe nanone no mu nda ngo ushyire nkunyuze muri ekogarafi ndebe uko umeze ariko reka ngenge nkuvura umvura si ibiki ndi kukumurika mu nda ndebe ibiri mu nda ubwenge buke gusa ntabwo ari uko bavuga ntabwo wavura ishofure iyo ni ekogarafi ya hano se none se ari njye nawe ninde muganga ntabwo uri muganga we nyuze kino kintu ndimo ndapfa muganga ekogarafi iyo ntabwo yari ekogarafi ariyo mboreka nkwereke rero ekogarafi ubanza wumve mbabarira tuganye umunota umwe nubwo ndi kubabara isitanse yo kuvura wikuye ikibazo abagore batwite mugira umushiha nk'ubu ngubu njye ndi nayikuyeho njyewe waranyigije se mbwira ahubwo irazwi na ekogarafi ya hano cyaje irindi koranabuhanga wowe basanzwe bakuvurisha iyihe uryama ahantu bakagucishaho ikintu bagapima umwana ukuntu amezemo ariko uri igihe kapa ibyihorere ibyo bindekire ubwo nyine ubwo ni uburyo bwabo banjye nawe mba mfite uburyo bwanjye ariko kuko aribwo buryo ushaka reka mba aribwo ngo upimamo urukumva ariko bidakwiyeho ko nanjye uburyo bwanjye aribwo guhaguruka niba ushaka kubikora ugaramye reka nkugarike nyine ese si byo nyine kureka ukuzimu kose ni ukwawe kose nutamvanamo uyu mwana uzapfa ntabwo se n'ingi wamugushyizemo n'ubundi hari abo njya mvura bagapfa ariko ntabwo uri yatwara byanjye uzanye ibintu byo gufareka nimba ko yahumura ntabwo urapfa kuramo izo nkweto ziba ni muri ona afite imbaraga ariko nyine si byo ikintu cyabiteye rero buriya wasanga impamvu uri kubabara uzi impamvu uri kubabara buriya impamvu uri kubabara wagiye ubikora wanze wagiye ureka kubikora hanyuma ni humura buriya wanze kujya ubikora emera gutya tandaraza gutya niko humura urabyara neza wapimye se wapimye nagupimye humura wapimishije ikimuga nagiye kureba mbona umwana agiye kuza si byo ariko se shawe nimubona humura ariko se koko na sekuru na sekuru z'urupfu rero reka nkuremo n'umwe umwana aracuramye ikibazo umwana wawe ahengamye nk'uko nawe uhengamye ariko se reka nkubaze ari njye nawe ninde muganga nange narabyize ni uko kumwibyaza byananiye muganga we muganga we nyuze igikintu nyuze uyu mwana ko wayanywa avukanye amaherena ibintu ndetse yesu we birashyushye we yesu umwami wanjye niko uwo mwana ntarashya uwo mwana ubu ntiyahiye reka nambare ga yesu umwami wanjye we
Nibagiwe kwambaraga. Ewe we, hashushye nk'inko mu kiyorero, ni nko mu kuzimu kwaboze. Yesu we. Tuza wowe. Hege ibintu bishushye we. Niko. Yewe. Yewe. Birabe byuye. Birabe byuye. Yesu we. Niko. Birabe byuye we. Yesu mwami we. Niko. Ibintu ndikumva biragoye. Umva. Butuje gato, butuje gato ndashe. Butuje we. Ihangane. Ihangane. Mwana wanjye. Ihangane ugira gute mwana baze. Ihangane ndaje. Ye baba we, Yesu we. Ibi bintu rero nabyaje benshi nabyaje benshi ariko ibi bintu birakaze. Sha. Yewe we. Yewe we. Watuje watuje ko uri no mu bapfa. Imana itagize ikikora uri mu bapfa. Kuko nta mahirwe nta mahirwe mbonye. Yesu we, Yesu we, Yesu. Abaganga nkango bazaba kamasatsi kuvuga. Yesu we. Yesu we. Yesu we, Yesu. Yesu mwami we. Ndore nako kuzurushiti. Ay we. Yewe we. Umutwe uri kukurya. Shyiramo serumu. Shyiramo serumu. Reka nkubwire rero, sibyo? Kandi ubu nanakireka njye nkakibyaza kiri kubabara. Aho ubu ari njye nawe ninde uvura undi. Nta soni. Ntunahereye nkuvura. Nkuvuruka nkakuvura undushya undushya. Undushya undushya. Yesu we, Yesu we, yewe we, Yesu mwami we, mbega ikintu byaye we. Niko, ujya uryamana n'inzoka. Niko, niko ye, niko ye. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, niko, Yesu we, Yesu we. Niko. Ubu rero reka nze nkwereke. Reka nkugangahure. Reka nkugangahure we, reka nkugangahure. Reka nkugangahure we. Yesu we, Yesu we, Yesu we. Reka nkugangahure we, Yesu we, Yesu we. Yesu we. Yesu mwami wanje we. Ibi bintu ntago bisanzwe bimenyere. Yewe. Yesu we. Ndamwishe. Ndamwishe we, Yesu we. Yewe. Yewe. Yesu mwami we, ubu ndabigenza nte? Arahiye rero. Gahuru kimbwa karahiye. Yesu, ubu iyo mureka nari kuba iki? Ambon ndapfuye ndapfuye kuva hano kugera Uganda ndanyura hehe ndakinga ibitaro yewe ndapfuye birarangiye ubu ngubu aho ndanyura hose barajya bambona babonenisha umuntu mvu ndavugisha ahita ajya abimenya mbaye nkora amaraso
nisha umuntu simwiciye mu kazi nta byangombwa ngira ndapfuye rero ndapfuye kwiyahura umurambo wanjye bazawukubita banawufunga ha nimanika bazaca umugozi nkubitinyo hasi iyo nza kumuvura ntasinze nakamuvuye neza katamwozeho ngiye kwiyahura imisiba myinshi nisi y'igisambo iruzuye uyu muntu nishe igihugu bahungiramo ni ikihe ntekereza ibindi ndi gatuna yewe we ukuntu cyari cyiza se sha uruntu runini se cya uruntu runini kijyanye se umugabo wawe ndamuhombeje sha upfanye imari pe yesu we Oh, Billy! Just Mbo kuva hano ugera Uganda ndanyura hehe ndakinga ibitaro yego napfuye birarangiye ubu ngubu Uganda aho ndanyura hose barajya bambona babone nisha umuntu mvu ndavugisha ahita ajya abimenya mbaye nkora amaraso nisha umuntu simwiciye mu kazi nta byangombwa ngira ndapfuye rero ndapfuye kwiyahura umurambo wanjye bazawukubita banawufunge nimanika bazaca umugozi nkubitinyo hasi ndakosheje kuri nk'ubu mbiri guza kiki ibintu Amambu guhangayika igisubizo cyabonetse habonetse muganga gakondo mpuzamahanga atanga umuti mu kugaruza ibyibwe atanga umuti nimba wifuza kumenya nimba koko uwo mukunda nagukunda bya nyabyo cyangwa se ataguca inyuma atanga umuti kugira ngo abagore bakundwe atanga umuti wirukana ibisambo burundu atanga umuti ugaruza ibyibwe atanga uruhereko ndetse n'umuti w'imirima atanga umuti uvura inyatsi ndetse na za karande atanga umuti wo kwihorera ku mwanzi atanga umuti w'insinze atanga umuti wongera ubukungu ndetse akanavura indwara zananiranye zirimo amarozi y'ubwoko bwose ahumanura abahumanyijwe ndetse akanatsirika amarozi y'ubwoko bwose akarusho muganga gakondo ahumanura ibibanza byabuze abakiriya bigahita bibona abakiriya byihuse ku bindi bisobanuro wifuza kuvugana na muganga gakondo mpuzamahanga ushobora kumubariza kuri nimero ya telefone ikurikira 0799 198 548 erega ibyacu n'abacu ni umutungo dufite ukomeye Hassan Prana Dikane Kelie Deniava Chachana TV Tipani Cheyenne Prana
Abraham Bahu Passanger.